hari gitondo cy'ubugingo icyo gitondo kizaba gihebuje kizabamo igitaramo tuzataramamo n'abera bose kizaba kiyobowe n'uwera indirimbo zizaririmbwa muri cyo gitondo iya Mose n'iy'umwana w'intama hari gitondo cy'ubugingo icyo gitondo kizaba gihebuje kizabamo igitaramo tuzataramamo n'abera bose kizaba kiyobowe n'uwera indirimbo zizaririmbwa muri cyo gitondo iya Mose n'iy'umwana w'intama hari gitondo cy'ubugingo icyo gitondo gihebuje kizabamo igitaramo nubwuzu bwo kuzaba muri cyo gitaramo nkabona Yesu bwa mbere n'intwari zanesheje iyi si mfite amatsiko
matsiko nubuzu nukuzaba muri cyo gitaramo abona Yesu we abona Yesu kambe imari imari zaresheje isi itamatsiko itamatsiko nubuzu nukuzaba muri cyo gitaramo abona Yesu we abona Yesu kambe Nimureme, shuti nimureme, tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi, ndetse n'ubupfakazi, tuzaba tubisezeye. Nimureme, nimureme we, shuti nimureme, ayi tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi. Yeah.
soya yes abo ni bande abo ni bande ni bande bande ndaba kishishwe nuno kuko abo ni bande we abo ni bande ni bande bande ndaba chikuwe na maraso ya yes ni bande we abo ni bande Rakoze cyane.
musaraba mbonye yuko imibabaro yo muri iki gihe turimo itagererama ubwiza dusaraba icyo gituma tudashobora Hallelujah!
Muri mani icyubahiro kubwo icyubahiro cy'Imana akundi twokora uretse kuyiha icyubahiro kuko niyo yonyine igikwiye tuzamura Imana amaboko sema haleluya mwihangane dutaramane duhumuriza abantu bose ubushobozwa ahaguruke nta yandi mahitamo hari umuntu twaganiriye w'inshuti ya Sherisa ya bugufi arambwira ngo kuwa kane ubushize ngo yamubwiye ijambo rivuga ngo ukomere ngo yibaza ko iryo jambo nibwo bwa mbere yari arimwumvanye kuva bakundanye kuva babaye inshuti wagira ngo nibisanzwe ngo uyu munsi yabyibutse ngo ahita akomera nta kindi cyo turamira no gukomera gusa tugashima Imana ku byo yakoze sema amen ishimiye imibabaro yanjye n'uyu mubiri wangirika zikonza bonu cyangwa kubabara umuregezi watariho umuregezi watariho
Imana iravuze tuhumuri satwibuka ariko Imana iravuze tuhumure izatwibuka Yeah, sure.